Niyonzima Valensi nkomoka mu ntara y'Amajyepfo akarere ka Nyanza umurenge wa Cyabakamyi akagari na Kakarama no mudugudu ni Karama. Basubwira impamvu uri hano? Ndi hano kuvuga icyaha cy'ubutubuzi nkora ntwara amafaranga y'abantu nyakura ku masimukadi yabo. Ubikora mu buhe buryo ku buryo burambuye wakubona iyo ndi gutubura mbigenza gutya wakubona? Bo ibyo bintu twabikoze mu buryo butandukanye buri gicuko cyagendaga kiba niko ngiye kukivuga. Uzamura agapfukamunwa neza ushaka kajya ku kantu ngo kagire mu ijisho. Tubitangira hagati yo mu mpera za 2017 no mu ntango za 2018 twahamagaraga abantu tukaboherereza SMS igizwe n'amafaranga 75,000 tukababwira ko ari impano MTN bageneye. Ubwo ngubwo twamara kuyiboherereza umuntu akayakira tukamubwira ko ayo mafaranga ataragera kuri mobile money ariko tugiye kuyamushyiriraho. Mu kuyamushyiriraho rero twamwakaga indi telefone akaduha indi telefone tumuhamagaraho yamara kuyiduha tukayimuhamagaraho ya indi twoherejeho SMS tukamukandisha akanyenyeri 182 akanyenyeri umubare rimwe akanyenyeri rimwe nanone akanyenyeri nimero wateguye ijyaho amafaranga warangiza ugashyiraho akanyenyeri ugashyiraho umubare w'amafaranga uforesheje kwari ugufoesha kuko tutabaga tuzaho umuntu afite kuri simukadi ye yarangiza nabwo agashyiraho akanyenyeri icyo gihe hahitaga hajyaho iyo bitangwa impamvu yabaga bya 175,000 twamuhaye bitariho akabyandikaho inyuma tukamubwira tuti ayo ngayo nibwo agiye kujya kuri konti kabwira noneho shyiraho pini yawe maze yakire agashyiraho pini yewe agafite amafaranga angana na wa mubare twavuze yahitagaza kuri simukadi yacu yaba ntayafiteho bikanga nta nubwo icyo gihe bandikaga ngo icyo gikorwa ntikibashije kuboneka ibyo bije nyuma bari bafite ijambo bandika ry'icyongereza ugahita nibwo waba utakiza ariko ugahita umenya sinye yuko ayo mafaranga atariho uko ngira ukamukandisha ukajya munsi ya wa mubare none wari wavuze yaba yafite amafaranga akaza ibyo byaje rero kurangira kuko ibyo twabikoraga twari abantu barindwi ubwo ibyo biza kurangira naba bantu turatandukana dusigarana na batatu abandi batatu bagenda bajya kuba mu gatsata dusigaranye nabo batatu rero hari icyaje gupfamo hahandi wandikaga impamvu MTN sinzi uko yabigenje bivaho bimaze kuvaho wajya uhamagara umuntu noneho yabona ya mafaranga atagiyeho biranga pe bikanga bikemera bake cyane bikemera bakeye biza kubaho tuza guhindura tumaze guhindura hahandi hajyaga impamvu tubonye ko hatagikunze tugerageza uburyo inyuma ya kakanyenyeri inyuma y'urwego twumvisha umuntu yuko ashyiraho nimero ze akongera agashyiraho urundi rwego mu by'ukuri ibyo ntago byakundaga ngo bigire ariko twebwe n'ubundi amafaranga ntiyaburaga kuza akaza dukoresha ubwo buryo ibyo ntago byarambye kuko mugenzi wacu umwe yarabikoze arangije abikuza amafaranga ku muajenti baramufungira bamufungiye yari yabikuje ku muajenti baziranye amufatira kimisagara
asubiza amafaranga kuva ubwo yahise yitahira naho hita agenda ajya mu cyaro dusigara turi babiri muri ubwo rero turi babiri twahinduye uburyo kuko guhamagara umuntu umubwira ngo ni kuri MTN abantu bari bamaze kubimenya ubibwiye wese ukabona arabyanze ubibwiye wese ukabona arabyanze nko mu cyumweru tukaba twabonamo amafaranga umunsi umwe wonyine biza kurangira turongera turahindura dushaka simukadi icuruza mobile money tuyigura n'umuhungu wari umumotari ariko we ntiyarazi gahunda tugiye kuyikoresha tuyigura tumubwira yuko tugiye gukora gutanga umwana akadukorera mobile money none ya simukadi icyo yadufashije twacekingaga amafaranga kuri nimero y'umuntu ariko dufuoresheje tukacekinga wabona ariho ukamuhamagara ukamukandisha gutyo byihuse mu kanyenyeri ijana na 182 nk'uko nari nabivuze bwa mbere ugahita uyatwara atanamenye n'ibyo atanze we rwose ibyo rero ntago byarambye kubera yuko iyo bakuregaga iyo babwiraga kuri MTN ya simukadi bahitaga bayifunga ibyo byabaye ku masimukadi atatu yonyine turabireka burundu turabireka dushyiramo pause hashize iminsi mikeya turongera duhindura gahunda ariko ubwo twari babiri twenyine noneho tukabwira umuntu yuko irangamuntu ye yayibaruje amasimukadi menshi kandi bitemewe yaragomba gutunga simukadi eshatu none hakaba hariho enye tukamubwira yuko agomba kwegera ibiro bya MTN bimwegereye bakazimugabanyiriza yaba adafite umwanya tukamufasha mu by'ukuri ntabwo twamufashaga ahubwo ni bwa buryo twahitaga dusubiramo bwo gukandisha ariko twarabanzaga tukamucisha mu kanyenyeri nako turabanza tukamucisha mu kanyenyeri 125 urwego agakurikiza amabwiriza bajya kumuha SMS ya nimero zimubaruyeho amaze gushyiramo nimero y'irangamuntu harimo bo bazishyiramo bagasanga koko amasimukadi yari afite kandi atayazi hari noneho nuwashyiraho akavuga ati si ko mfite simukadi ebyiri izindi mumbwira zirava hehe umugambi wacu aho ngaho waba gupfuye ntitwabaga tukimukandishije yabaga tubonye ariko usanze afiteho nimero eshatu ataratubaze agakanda tugahita tumujyana mu kanyenyeri 182 impamvu twamujyanaga mu kanyenyeri 182 kandi twamubwiye ko ari gukuraho nimero twamubwiraga yuko simukadi zose zavuye ku murongo ari amaserivisi turi kumusubirizamo agakanda ngo arimo arasubizamo amaserivisi tukamubwira akanyenyeri 182 akanyenyeri umubare rimwe nanone akanyenyeri nimero tukamubwira iyi nimero niyo tugiye kugukuraho agashyiraho akanyenyeri tugashyiraho amafaranga tugereranije arangiza twagera aho hapini tukamubwira ati se urashaka ko amaserivisi yawe yose yasubirana ati ndabishaka ati se pini tugusubize iya mbere cyangwa urashaka indi ya kabiri ati ndasubirana iya mbere yishyireho inyuma ushyireho urwego akayishyiraho yayishyiraho iyo afite amafaranga araza yaba atayafite ubwo ntayaza nyine ariko ibyo nanone twabikoraga tukivuga ngo ni kuri MTN ijambo MTN abantu baje kurihaga kuko akenshi n'ubundi ni 82 duhamagara ntago tujya duhamagara 8 bararihaze bahamagara umuntu ugasanga reka da ibintu arabizi turarihindura noneho turavuga ngo ni kuri rura tuguhamagaye ubwo nibwo buryo bwakoraga twamubwira ngo ni kuri rura tuguhamagaye uzi rura icyo ari cyo akagira ubwoba
agakana ngo turimo turamukuraho nimero nk'uko n'ubundi bwa mbere byagendaga muri MTN amafaranga tukatwara ko ngoko ibi bintu bimaze mu gihe kingana iki nk'uko nabitangiye twabitangiye kubikora hagati ya 17 mu mpera kugeza n'ubu harimo mwabitekereje gute timu yanyu mwaje kwifominga gute kugira ngo mukorane ntabwo ari timu ifatika cyane kuko narindi Kigali mbana n'abahungu baba agent ariko giye nkora ubuyede ariko ntago twabanye igihe kirekire narimo amaze nki icyumweru cya mbere narahageze ndarwara cya kabiri ndarwara icya gatatu nari muzima abo bahungu baba agent abo bana bandi twakoranaga bo bari barabitangiye mbere bakaba bafite ngo uko babaha amayinite uko babagurira amayinite noneho baza kubakura mu cyaro barabiyegereza mu kubiyegereza rero nibwo baje aho ngaho nabaga bose barasobanurira umuntu mwatwaye amafaranga menshi mwamutwaye angahe hanyuma nkuba gufasha ugenekereje umaze gukusanya nangahe muri iyo myaka hafi niyo bo twatwaye amafaranga menshi twamutwaye 198 ariko ntago twayatwaye ntitwabashije kuyatunga igihe bagiye kuyabikuza kuri simukadi yanjye ibariwe kuri njyewe nyabikuza ku mu ajenti n'ubundi tuziranye umu ajenti ayo mafaranga yari ay'umuntu w'ibugesera bahise bamufungira umu ajenti bamufungiye aza kunshaka aje kunshaka duhamagara wa muntu w'ibugesera ngo tumusubize ya mafaranga mu ajeti avyagira ariko ibyo nabikoraga kugira ngo n'ubundi ntagaragara imbere y'ubuyobozi amafaranga twahise tuyasubiza wa mu ajeti ajya gufunguza asubiza ayo namuhaye ye mushubije nawe ayasubiza uwibugesera bahita bamufungurira simukadi ayo ntabwo twabashije kuyatunga mumaze kumusanya inshuro wafashwe gute noneho kugeza uyu munsi nyine ko nafashwe nanjye ntabwo nkuzi wafatiwe ni bose nafatiwe Kimisagara maze kwambuka karara imbere y'ibiro by'umurenge utunga simukadi zingahe ya ziriya simukadi urega muri kureba buriya ntabwo zikora kubera yuko MTN yaje gukanguka simukadi wayishyiraho amafaranga umuntu yahamagara bagahita bayifunga bashyira amafaranga bagahita bayifunga buriya ziriya simukadi nyinshi murabona zaranavunaguritse namwe bigaragara ko iyo mumaze kwiba umuntu akabahamagara nyuma asanga simukadi yavuye kandi mukamukoresha simukadi nyinshi babaga bayishe kugira ngo mubashe kubona ziriya simukadi babaga bayishe ubwo nimero y'irangamuntu wabaga ufite uhita usiba iriho ugahita ushyiraho indi uyikura iyi nimero y'irangamuntu hari ukuntu uhura n'amafotokopi y'irangamuntu cyangwa se mo kimwe ugahamagara umuntu yakubwira ngo nimero mfite ni imwe ugahita umubwira ngo duhe nimero yawe y'irangamuntu akayikwihera tubwiye ko wowe wakoraga iki yede ibyo aribyo byose biriho n'ibintu bisaba ubuhanga n'ubushishozi ndetse n'ikoranabuhanga mufite umuntu wabigishaga kubafasha izo procedure zose oya nawe abo bana sinamenye ubu koko babitangiye nanjye byarangoye kugira ngo mbimenye nkibagiramo niyo mpamvu ku irangamuntu yanjye hariho simukadi nyinshi nkibagiramo jyewe akazi kanjye kwari ukubikuza ariko tumaze gutandukana n'abo ngabo bandi urumva ko amafaranga twagendaga tugabana yari abaye make nuko nanjye nabyize rero nk'uko yabashinzwe umutekano hari icyo wicuza ewe byinshi cyane ndicuza niki wicuza niki wicuza nicuza ububwa nakoze nk'uko nagayishije umuryango wanjye ajya mu bintu bidahuye nkaba nanone nicuza abantu naba narateshije igihe cyabo ari uwaduhaye ari n'utaraduhaye yahagararaga akava muri gahunda yari arimo tukaba tumushyize mu wundi murongo atigeze ategura ubwo ni ubuhemu bwa mbere muri iyi myaka yose umaze kugera ku kibyibuze ukuyemo
nta kintu gifatika impamvu nta kintu gifatika n'utuntu naba narakoze mu rugo sije wadukoze natangaga nkubwo cyasabaga gukora amafaranga nk'ibihumbi nka 500 umugore yarabimbwiraga yabimbwira nkamubwira ngo afite ijana cyangwa mfite 200 amuha nk'ayo ngayo kandi ayandinze kajyana mu bintu bidafite akamaro nigiyemo kumwe inzoga kuko wafashwe mugenzi wawe mwakoranaga yasigaye urumva ari kuri bworohese buryo tumaze iminsi itatu turi kumushaka kandi ntekereza yuko ibyo bintu ari nabigizemo uruhare ku buryo nabo twari turi kumwe bahagaze ahangaha sinigeze nkuraho telefone ntabwo telefone twayikuyeho twifashishije telefone yanjye ziriya simukadi ziri hariya zirimo ziregistered ku ndangamuntu zitandukanye zijya ku irangamuntu zitandukanye basanga buriya harimo n'iza ari ku irangamuntu yanjye kandi zijya ziri ku ndangamuntu zitandukanye turagushimira murakoze cyane cya mbere ni uko abakora nkawe bakwiye kumva ko inzego zibishinzwe ziba zibakurikirana bityo bakwiye kureka ibyo bakora kubera yuko guhanga umurimo cyangwa se kugira umwuga wo kubeshya kwiyitirira icyo utari cyo wo kwiba wo kuriganya amaherezo bikugwa nabi bigira ingaruka mbi ibyo rero abamubona babikora bakwiye kubireka ababitekereza bakwiye gusubiza ibitekerezo byabo mu bitereko bakabivaho icyo ni kimwe icya kabiri ni ku baturarwanda bagishukwa n'abantu nk'aba ngaba bashaka kugira ngo babibe ngira ngo babyumvishije uburyo bakoresha babanje kwitira MTN bisa nabo bimenyekanye none baritirira rura ngo abantu bakagira ubwoba inzego zose cyangwa se n'ibigo by'abikorera bibereho kugira ngo bitange serivisi ku Banyarwanda ntabwo bibereho yuko niwumva yuko umuntu runaka ari umukozi w'icyo kigo aguhamagaye ukwiye kugira ubwoba ahubwo ukwiye gushira amanga ukamubaza kugira ngo n'ukiyitirira atagikorera ahita atahuru ingero ni uko yakwitira MTN hari nomero za MTN ziba zaragiyeho ngira ngo ibyo bigo bigenda bikora itumanaho bivuga aho ugize ikibazo aho uhamagara bakwiye kureba rero kuko niba ari abakozi bakaverifiye neza bakitegereza bakareba niba ari abakozi ba MTN niba ari rura nayo itanga inomero ziba zanditse no ku modoka hirya no hino cyangwa n'ahandi umuntu akavuga atari ko njyewe reka ndebe inomero kuko niba ari impamagara ariko rero rwose turagira ngo tubwire abanyarwanda bakigwa mu mitego nk'iyi yoroshye kurindaho utanga ibanga umubare w'ibanga ukoresha kuri telefone yawe bakarinda bakakwiba rwose yuko atari byo kandi ngira ngo babyumvishije bashobora kutabwira ngo ushyiraho amafaranga akarebo bayishyuriraho iyo aje baba bahiriwe bakayatwara iyo ataje nta gihombo bakoze n'ubundi kuko bari bagamije kwiba abanyarwanda rero nibajijuke bareke kugira ngo abantu umuntu ajye ahagarara hariya gusa bibe ava hayibe umwaka umwe ibiri itatu ine nk'uko yabivugaga gutangira mu mpera z'umwaka wa 2017 ntabwo ari byo rero nicyo twagira ngo tuvuge uyu munsi haravuga ko turanaga ariko batari hano biragenda bite harakorwa iki kugira ngo wenda nabo basikurikirane abatari hano bazafatwa nabivuze abakoraga nabo bazafatwa abatakoranaga nabo babikora bazafatwa ababitekereza bakazabikora bazafatwa wenda icyo tutamenya ni ibyo umuntu atekereza ariko ibyo umuntu yakoze akabikorera umunyarwanda bitari byo tukabimenya turabikurikirana nka bya binumva karenze umuntu akarushya amagara turamushyikiriza urwego rw'ubugenzacyaha rumukorera idosiye rumujyane mu bucamanza ubucamanza bukora akazi kabo ubundi gusuzuma ntiyakibaza hari abantu badukurikiye bavuga ati hari turahamagarwa ariko ntituzi uburyo bwihuse bwo gutanga amakuru ku bantu nk'aba baba baduhamagaye twamaze kuvumbura ko ari abanyabyaha cyangwa se ari abasikoro se haba hari uburyo bworoshye bwo ariko buroroshye izo nzego zose zigira uburyo zinavuga uburyo awuhamagara ntekereza ko nawe ukoresha itumanaho uzi nomero zo guhamagara kuri MTN igize ikibazo cya serivisi izo zirazwi ahubwo iyo ngira ngo bavuze amafaranga ntabwo izo nomero zibuka sinzi ikibazo kiri aho niba ari uko baba bakubeshye inomero za rura zirazwi iyo baguhamagaye bakavuga ibintu by'amafaranga ngira ngo uhite ujuka ukavuga izi nomero ntabwo ni ukuri ukwiye guhita wongera izo ubaza ko umuntu ukubeshya aravuga ko akorera icyo kigo niba ari umupolisi inomero za polisi zirazwi bambe avuze polisi ko ari guhamagaye ari muhamagaye
ugomba guhita amaguru ariko se kuko uyu muntu n'umupolisi kwambira ibi nibi ntekereza rero ko ari abantu kwa maso bakareka kugwa mu mutego gusa ngo iyo babwiye amafaranga ngira ngo hari n'ababaza n'abo tuya batugana bakatubwira ngo umuntu yarambwira ngo ndamuha miliyoni eshanu ngo anyungukire eshatu iyo business sibaho mu kwezi kumwe abantu bareke kugwa mu mutego rwose boroshye cyane nk'uwo nguwo bakure bamenye yuko hari bisambo hanze hano ahubwo baduha amakuru gusa ibyo bisambo bifatwa.